nafata kamera n'umugabo wanjye riga n'isoni nagaribyo uzuru wa uri wakuma rero shaho rahira kunyungutsa niyo mpamvu sheri rero yakuyavuye bose urumukire pe sheri ntabwo urabyihanganira kandi se mbigenze singibi ibyo navuze kiba kijya gusa noneho kwezi kwezi singibi ibyo navuze ibaza ariko wankubise nagukubita urabasanga wandusha imbaraga se bani kubizi none se uyu ni indaya y'umugabo wawe cyane ntago cyane kuko nabi amaguru nibaza n'ukuri umva narashishe n'ibyo byaraje numva reka tugende n'ubwubake tugende se ko wambwiye ko ibintu byose wabyize ziriya nkweto kuzisize mwese kudatinda kamwe tugende Kagwigwi araza kuhifungira undi se ugira ngo ntari buhaze sheri rero nkubwire ngize amahirwe kwa Kagwigwi urahavuye ariko rwose uzambabarire Kagwigwi ntabwo mushaka iwanjye uzi ikibazo Kagwigwi yajya agateza iyo yansangaga ahangaha rwose uzambabarire Kagwigwi si mushaka iwanjye umva rega humura nanjye byari bimbangamiye rwose humura yaje kwiyubakira urugo rwacu tugiwe urira moto twigendere tujye kwiyubakira urwacu sheri urabona ko inzu yacu rero noneho wa muntu yavuyemo ndumva icyo twapfaga cyarangiye ariko noneho nshaka umuntu uzagarukamo cyane uzajya ufata icyemezo cya nyuma kugira ngo ugire icyizere ko byose byarangiye sibyo byanshimisha ariko nyine urabona ko ndabona uri kubona nta kintu gikenewemo isuku akeneye isuku ugutera irindi rangi kandi nigeze kumva wa mufundi ngo azi no kurisiga umufundi umwe wakoraga mu rugo se akora mufundi uriya mugabo wamwikoreye ese ikindi nkubwiye sheri dukwiye gutangira bundi bushya dore ibintu byabaye uriya mufundi agarutse kandi gusige ariko niba reka ne kukubabaza wenda nibona ari we ugomba kudusigira ngo ndumva nta kibazo ariko rero sheri ufite ikibazo twanamurika nta kibazo icyo nifuza ni kimwe gusa ni ukumenya ko twirinde ibintu bisa nk'agatotsi gashobora kuza hagati yacu kandi ni ukuri buriya ngende byarandemereye buriya ubutumye nibuka n'ibyashize nta mpamvu yo kwibuka ariko reka nikarume nk'umuntu w'umugabo ndumva ndabona n'urugi nta kibazo rufite nta na kimwe ariko no kwenda ashobora kuvuga ngo ukavuga ngo ni ukuriya muntu wamukundaga uriya muntu afataga inzu neza ubwiza buhese reba aha ngaha hari ukuntu ndabizi reka tubirekeshe reka tubyihorere gusa nyine utagize ubusa hano habaga umwana ariko ibyo byose nyine saa umuntu yamuzi itandura nubye nta kandi kanya tuzashyiramo numva ari umuntu yabikora ndi umugore yaramuze jyame muri iryo tisa gutya nibereye ahantu heza yibukanisha nimereye neza ntiriraga neza aryama ahantu heza gusa ngo ndi kuryama nanjye kugira ngo mwereke ko agomba kumbona akajya ahora ambona akajyana shitani imuguyeho ndamwirukanisha ngiye kumwisoma ku buryo nawe atazanyibagirwa nzajya bibona akavuga ati kabisa ubu se iyo umuhungu wacumbikiye nta ndabirwa akanyukana nzajya he ariko najya kugira ngo nzo mungana njyenyine ndamupangira twese dufatanye ko mumo agera arangiye atokanaguka ngende mwirukanisha nta mugore si uyu motari ko yanyerereje urabona arakeneye kugenda kuko kamuhamagaye salamu salamu aha hese kanagereje umumotari ahantu ushaka ko njyana ndabona yanyerereje aho ndi kubona nkuza amaso ataraye nawe ndabona ataraye
wigeze kudukiza hari ku mugoroba njye nawe mama murimo mukotana se buriya mwapfaga ikira ni ibintu nyine utamenya biri aho ni bidasobanura bimwe by'abagore yego sha nanjye ntuye mu izi karitsiye mbonye nta kunyuraho kandi mbona hari aho nkuzi ndavuga reka nkusuhuze okay ubusanzwe njye mba mu iyi karitsiye tu okay ariko umeze nk'aho wimutse narimutse nanjye mba muri iki gipangu sha nanjye hari ahantu naringiye gusa nyine ihangane ukomeze utegereze umumotari tuzasubira yego dusigaye tunaturanye n'isawa sawa mbega ngo ndagira umugisha umugabo ngo Kagwigwi yabuze aho uriya mukobwa aba niba ari umukobwa niba ari n'umumama simbizi njye ndahabonye purake z'igipangu ndazifashe sha uyu munsi arangurira ndaje muhamagare mpamurangira njya narojisitiyemo ni Kagwigwi sheri karame nta kintu kinesheje nko kuba rwose barabashije kumbabarira ku bintu byabaye niyo mpamvu nagize igitekerezo cyiza cyo kuba twasohokera ahantu tukicara tukabiganiraho biriya bintu noneho tukiyunga bya nyabyo kurumva ariko narishimye kabisa wagize neza kandi nuko wemeye gusohokana nanjye nabyo biranshimishije nanjye ndishimye ubundi umuntu n'uwisubiraho akamenya ikosa yakoze akarisaba imbabazi burya rero urugo bisaba kumvikana kuko iyo abantu badahuza ntabwo urugo rutera imbere kandi biriya ni akaba gaciyemo buriya yarangiye gusa wenda ntuzongere ntabwo byakongera gusa ko batinda kutuzanira ngo mwatuzaniye icyo kunywa twinywera wa mbega ko mutabyizanira nahisemo rero kukuzana hano bahita kwa majiriti haba burosheti iryoshye ariko ngenda kugurira inkoko nawe ndabona ari heza cyane hanyuma rero rwose icyo ngusabye ni kimwe urabona twafashe umwanzuro wo kubana ariko Kagwigwi ni umuntu uri kutwinjirira mu buzima cyane rwose ndagusaba usezeranye Kagwigwi akigera ku irembo ujye umwamaganira kurumwirukana rwose pe niko bimeze kandi ndagusezeranya nk'ukuri nizere nta hantu uzongera guhura n'uriya mugabo nanjye rero rwose nkubwize ukuri nzagukunda gukundwa akazi uzaba uwimena mu mutima wanjye ntugire ikibazo tuzabyara ahubwo na kobwa imana iduha umugisha tugere kuri byose abana tuzabyara ukuntu azaba ari beza azaba ari n'ibisore azaba ari beza basa nawe bigahumura no mu bibi tuzabana mwese abantu babana mu byiza gusa kandi rero intuntu yarafite inyamunyu ya kure muri iyo ngewe nta mugore nigeze kandi urabizi ko Kagwigwi afite umugore afite n'abana umugore kandi w'isezerano ndabizi rero ni ukujya umfata neza nanjye nkajya ngufata neza ubundi tukiyubakira urugo rwacu aho rero ku buzima bwacu mbara ushaka umbwira hari ikintu kimwe kinshimishije gusa iwe uri kushaka kumumagara n'indera kambe muri twaza twiganire kuba twicaye aha ngaha rero nawe nyari wo mwanya usesuye kugira ngo tubashe kuganira ku bintu byatubayeho ariko rero ndagira ngo tuganire ku bintu kuko buriya hari uburyo ibintu bibaho ariko hakabaho no kuba umuntu umwe ashobora kwigisha undi ibintu bitari byiza ntabwo nzi niba ari we wabinyigishije cyangwa ari jyewe
kuba nari ngerageje kuguca inyuma nawe hari uburyo wari warambabaje sheri shana uko ndabizi kandi nabisabye imbabazi nta nubwo nzanabyongera uriya mufundi ukuntu ibyawe nawe birangira kuko nabyo bingeza aha byararangiye sheri umufundi byarangiranye no kubaka hariya gusa kugira ngo ubyemere uzajya ubikoreshereza ubihamagarire niba hari akantu kandya ahantu ni umunsi twe twicaye mu ibaraza turimo tuganira ku by'imishinga yacu nkoza no kwemeza umufundi akaza urebe nawe nkwatsa ji yo kunywa urumva maze ukwaka ji yo kunywa uragiye umufundi urayimuzaniye kandi njyewe wambwiye ko nta itagize gute yashize babarira njye nanjye nasabye imbabazi sibyo niko nashatse gusobanura ukabyanga ariko bura hari impamvu kandi warambabare sibyo se oya narakubabarira ntabwo nzabyongera kuba njyewe byonyine mbere ko twicaye hano twicaranye rega akabwira ubwiza ufite ni ukuri narageze mbona nta wundi mugore nabona ukurusha ubwiza neza cyane ko nawe nta hantu naragufashe naragufashe agaciro uzibura gufatwa n'umuntu mukundana ari igihe agufata ukabura ukuntu wifata ubuse ko uvuga ngo ubwiza bwanjye ngo nta wundi wabona mwiza hari wari ugiye kugira uti hari icyo ntaguha cyane ariko ntabwo bizongera ntabwo wishime se bimenye nese kubera iki sako mbona ushaka guhindura isura oya ntabwo nabikora twarabirangiza sibyo nta kibazo twiyunze se ni ukuri ndakwingiza kandi njye ndishimye pe w'iki gikorwa cyane ntabwo bizongera no twongera nanone ku buzima bwacu Sheri wari ufite icyaka kaze atari nyishereka umuntu wanzengereje uri kumpamagara niwe mba ndimo ndeba ngo ndebe ko ni wa mukozi mukorana dukorana mu kazi Sheri uzi icyatumye nguhitamo ni ikiganiro nagiranye na mama wawe kera baravugaga ngo iyo ujya kurambagiza umukobwa urambagiza nyina atari ukuvuga ngo ni ukumurambagiza ngo mubane ariko ikiganiro nagiranye na mama wawe yarambwiye ati ngo hari umwana wanjye wa nyuma uzamufate neza mbaza uti wamubwiye ngo iki amubwiye intumva uriya mwana niwe wa mbere winjira umutima wanjye uko byagenda kose nzagukunda gukundwa akazi koko se uzabyubahiriza ubwo urumva mbaza uti umukecuru wamubwiye ngo iki naramubwiye ngo uriya niwe wa mbere winjiye mu mutima wanjye kandi mumpaye umwari mwiza ntabwo nzamufata nabi we rero uhumura uri iwanjye w'igihe cyose tuzatandukanywa n'urupfu umva nizere ko ibyo ngibyo uvuze uzabikurikiza kuko nanjye rwose nifuza umugabo twabana ubuzima bwanjye bwose urumva atari byo kuvuga ngo dukurikira imitungo iki umutima wawe uzana ibyo byose erega ibintu ntibishakwa urumva icyo nzi cyo niduhuza umutima ibindi byose bizagenda biza muri bibiliya baravuga ngo mubanze mushake imana ibindi byose muzabyongerera ese akababaza akabazo kawe hari igihe n'umugore n'umugabo iyo babanye ubona umwaka wirengeje 2, 5 n'akana cyangwa tutabyaye rwose ntugire ikibazo ntabwo uzanca inyuma ngo ujye gushaka abandi bagore hirya ubu uzabona hashize imyaka 5 n'akana ntacyo byihanganye buriya rero reka nkubwire nakubwiye ngo bibiliya iravuga ngo ubanze gushaka imana ibindi muzabyongererwa ngenzi neza ko mfite isezerano ry'imana ko izampa urubyaro ko yarabimbwiye cyakora mba ni wowe rwose nanategereje niba koko utazigira uhinduka ibyo byose uri kumbwira uzabyubahiriza sheri humura ntugire ikibazo icyo nzi cyo nawe urugo rwanjye uzahora wishimye rwose ndikubwira nzakubera umugore w'umutima kandi Kagwigwi ntabwo nzongera guhura nawe
Alo? Yego. Aha, yakamyo y'umucanga surayizana ryari? Okay. Ni kamyo y'amabuye. Sawa nta kibazo n'abandi bafundi bose barahari ndetse n'abayede. Yego. Sawa. Eba, noneho uyu munsi ndarya amafaranga menshi. Kurara amakamyo ndasaguraho menshi. Yampaye. Ugize mwiza quartier se? Yego. Meze zite? Turaho neza. Turaho neza namwe. Yego. Turaho neza. Meze neza pe. Taba nta kibaye. Bose yaranyishe dore nikuriyemo akanjye karenge. Cyane. Meze ute se? Cameze neza. Ariko nawe rwose warutemba itutu. Erega mfashwe neza. Wagira ute se? Nahakundi nyine. Mfashwe neza nukuri. Natwe abafundi nyine nuko akazi tuba tukamereye neza. None se turi hano? Hano rwose nanjye niho iwanjye. Cyane rwose. Baryari se? Rega nubwo tuba twigaragura kuriya natwe tuba dufite aho dutuye. Ubona tuza mu bipangu byanyu mukatugaragaza agati zahize ngo abafundi twe ntituba tubayeho neza. Cyane rwose. Ahubwo kwa mugani. Nubwo nura amakamyo nari ngiye kureba azanye imicanga n'amabuye ntaraya. Rero ngwino nkwereke niwanjye noneho nahagire rwose. Niba nta kibazo. Sumva serega nicyo ngukundira. Ntabwo nge rwose ujye kubara. Aha ngaha rwose niho nanjye niture. Aha ngaha niho mu rugo. Cyane nahane ni pe. Urabona ko natwe abafundi tuba twarakoze. Byatari. Turashobora guhera hagurutya tugatambika. Urabona ko mu duhemba agira akamaro. Cyane. Umugore wawe se? Uriya se? Uriya ni umupangayi wamo hano ahubwo. Aje vuba. Cyane tugende komeza nkwereka n'ahandi hose. Ndabona muzi. Amuzi? Byampaye singaho. Zipe? Uriya se uramuzi? Cyane. Uno mugore ageze hano tumwakabyara. Ndamuzi. Ahubwo njye mbona uyu mugore gusa njya mbona umugabo uhaza. Ariko nimba afite umugabo ntabwo mbizi. Ese umuzi he? Nanjye ari umupangayi wanjye. Ngaho. Mwana we. Umundi. Ni amahoro se? Ni amahoro. Bite? Meze ute? Turaho. None se hano hantu wari usanzwe uhazi nawe ni iwawe? Hoyi. Dore aha ni iwanjye wa mugore we. Ahubwo se muraziranye? Turaziranye. Ariko tumaze igihe kinini tutabonana. Ntabwo ndamubonye ndatunguwe. None mufite byinshi byo kuvuga. Cyane. None nanjye ubwo reka ndebe kadogo mu gikari ari byo yatunganyije ari iwanjye. Ndaje nkurebe ntari bimwe muganiraho gato. Sawa nta kibazo. None se bite? Ni byiza. Umva nizere ko utagarutse ngo dushwane pe. Ibyo byarahise. Nari ngize ngo. Bite Shavi? Sawa Kagwigwi. Makuru se? Sawa. Akosha wita umuntu w'umusaza kamuvuga mwiza reka abana b'iki gihe ariko rumaze gukura nawe da. Ndi gukora. Rumaze kuba umusore. Bimeze biteze ja? Biracamo. Dore bavuye gusura iwanjye hano n'umuntu warimo yaragiye ndi gushaka undi mupangaye. Muzanshakire ubwo shaka nkamwe mukunda kugenda genda. Ko twizwa twikaraga imigi se umukiriya ndamushaka vuba cyane ubwo ariko nayo mufitiye amakuru buri. Amakuru yawe se sikwe umunyamakuru. Oyi buriya nta muntu uzi wabagama hase waburi wirengero kandi ukenera kwaje. Nta kumukenera kundi ahubwo udufaranga twangiye giyemo. Uramutse unangiye aho uri wabukoze. Ahubwo nyine nawe urashibura imituku nk'ibiri cyangwa idushyira abana b'ikigena n'amafaranga mva mubwire nimugoroba tugeze kwibanda umbwira icyuramo ariko ngema amakuru neza afatika ntegamenya ko afite amafaranga urabona mu minsi ishize nayo nizamukiye kuriya nyine hahandi muri kwe ndangije mbona wa muheri wabagamo hano nyine ntihasigaye aba ubu ngubu ndahazi n'igipangu ntihasigaye aba shana ukuri mwana yangiyemo amafaranga buriya uburyo yimutsemo hari amafaranga yanjye yagiyemo urumva rero ni ngombwa ko ndakwinginze ndashaka uzagenda untungira agatoki uhanyereka ndagenda nkakwereka ukamwishyuza nyine ukamwishyuza nakira wa mwana ndabyumva ibyo urimo uvuga we ntaho bihuriye n'ibyo mba ndi gutekereza nyamara wamwishyuza nta kibazo turaza kujyana we hanyereke dore ko ariya mafaranga nayakurayo ariko ibyo tuba tuvuganye
gufunga umunwa ntabwo ari ibintu byo kuko urumva ntabwo ari byiza ko abantu bose bamenya kandi mideni yewe humura wenza aha se wari uhazi cyane ntabwo nari mpaze ahubwo nuko mpuye n'uramufundi karitsiye asha nanjye nari munsi dore nsigaye nibera hano hano ubona nzi kuba hano gukondanye na wa mufundi angereka ati hano niho atuye kuko namusanze ku muhanda yego ntabwo ntunguwe no kukubona umva nanjye ndatunguwe ndakubaye ndavuga tutuye ugiye kongera dushwana ntabwo byakunda ntabwo twashwana byararangiye bigiye ese umugabo wanjye ntaheruka kuvugisha buriya reka uko marangi turayirukana se umugabo wanjye ntabwo mperukana umva nta nubwo azi n'ahantu umva ndakubwiza ukuri tuza reka tuza ugire amahoro rwose utekane nta nimero yanjye akigira hari nawe ntabwo akimpamagara nanjye rwose genda utuze byari byiza ni ukuri ahubwo ni karibu hariho twa turi kumwe ariko ahangaha reka ntacyo urabona mwaganiriye cyane gabura abagore se ko bagira twinshi okay raya nsanze bona akaduko n'ibyo mu rugo rwose ari tuganje rwose nta kibazo rwose reka maze ntendere ndebe yego ndagaruka ntago nacanga nageze ko wa mukobwa rwose so wa mwana ahantu yandangiye ndamenya arihora ariko yambwiye ko ari porutaye y'ubururu iyi si moto ya cya kimotari si ubu sha ngende wenda mfe guhengerezamo ndebe ko na kasike zirimo amaze wa mutipe ko ashobora kuba ari ahangaha mva mwana hantu harya wambwiye ko ari porutaye isa gute porutaye isa n'ubururu uziko masanze cya kimotari kimwe n'ingenserera na kiwanjye ahubwo se shahu ubu nari ngiye kunyura ngo njye kumwishyuza ubu birahindutse sinkinyuzeyo reka da ntabwo sinabyiviramo reka nigendere nzagaruka ikimotari kiramutse kimbyatara hejuru nasigara sera aho nzagaruka rwose mfa kuba mpabonye noneho amakuru nyafite neza gusa mpahuriye na kiriya kivuna muheto nkurikije uburyo kingana cyane cyane mva cyambwatarara hejuru nahita ndangira ndagasha kanigendere nyine nzagaruka nzaza nk'uwitemberera nambaye ikabutura mbese ndi mu butembere bitemwa kamera cyane amakuru ni meza harya nakubonye kwa Kagwigwira hano nabaga ntago ukibayo reka cyagenza bitera byambayeho twari imandwa kwa Kagwigwi n'amakuru ufite wa mutindi w'umugore yaranyirukanishije birambabaza ngo iki uriya mugore yaranyirukanishije ariko nanjye ndashaka kumuhemukira ahubwo ngiye kuguha diro ni ugushimuta uriya mugore tukamujyana nkamufunga nkabanza nkamuhana umva rero nkwibwirire njyewe uriya mugore ndanamwishakira uramushaka nta kibazo rwose ndanamwishakira by'intangarugero wakumuhana ntacyo nzakwereka ahantu tumufungira urumva wenda njya no kwifatiraho ku ipafu ntacyo ariko uzareka muhane muhane ku buryo azajya mbona wakumufunga byonyine se ntibihagije oya reka nkubwire nzanaguha n'amafaranga ntugire ikibazo urumva ibyo kumuhana ninjye nzamwihanira we ntugire ikibazo sibyo ubundi se wari ugiye ndimo najya kuri za bizinesi zanjye hano hepfo noneho nta kibazo nimugoroba ureke tuze gure hano haruguru ku kabari gahunda tuyipange neza ndaguhamagara rwose ndatekereza ari hano rwose namubonye meze neza ni amahoro bana sha nari ngukumbuye hashize igihe kinini rwose naragenze ndabona pe tumba nishimye ko nongeye kukubona umeze ute se meze neza nkubagiye kutamuhobera neza kuko ntabwo wari unkumbuye wowe cyane ariko ndabona umeze neza nawe ndabona ari neza usigaye wituriye hano rero yego yewe sinjye wakamenya ahantu utuye maze igihe mpashakanye narahabuze ayo ko mana yanjye ubwo ibyo byagutakaje akanya unshaka gushaka urasa neza usigaye ukeye ndumva uyu munsi ufite amagambo nazi se ko turi kumpa karibu mu nzu ushaka kandi rero nje kureba nizere ko utazanywe na bya bindi byawe kuko rwose byarahindutse ariko bya bindi biki byahindutse ariko ndi kubibona koko harahindutse da ahantu hose umeze neza twiganira ahantu njye nawe tugihurira cyane mashaka twiganira nta kindi rega hano korera rwose hano natwe twatwora dufite imbyeyi cyane mpamvu cyagisaza njya muduha amata cyane
niyo mpamvu rero cya gisaza rwose ugomba kukikatira. Saza mukatira iki se? Ukazaho dukama. Nubwo tudakama se namwanga jewe. Ariko se cya gisaza ubundi buriya ukiyambirije hiki? Nta nubwo namureka burya. Ubutunzi se? Umva si n'ubutunzi gusa kuko yampa ni nyinshi. Yewewe ariko byo ntacyo njye n'undi nzayanza gutyo mu rugo n'undi amagani nza gutyo ariko nta kibazo. Nguza kugira utese? Ni nk'ibisanzwe. Reka ntabwo byashoboka. Ahubwo umva nkubwire rero niba utari ubizi guhera uyu munsi umwe usezeranyeho pe sinshobora gusenya. Sinshaka kunsenyera mbabarira. Sinkeneye kunsenyera. Okay, njye icyo nemera ni kimwe sibyo sinzagusenya. Ahubwo rero icyiza rero turabona dukoresha ubwenge ariko wenda rwose sinzahaza. Oya no byarangiye kuko ewana umugabo twasabanye imbabazi byarangiye ntabwo bizongera. Njye nagira ngo birangire burundu. Cyane. Wowe ntabwo uzi imana y'abafundi sibyo niyo wansiga n'undi wakongera ukagaruka sibyo ntabwo nagaruka kugaruka kugira gute se. Okay po ntacyo basi tugende noneho unsezere ntacyo mbabarira. Oya reka ntabwo uzi uragendera ahubwo cyane njye narinje kugira ngo usezere gusa. nuko nitegura iki se? none se ubundi kiba kiduhuza ntukizi. Mbabarira cyane ariko se aya byararangiye. Mbabarira ahubwo reka ndagiye kabisa. Ube muri ibyondo byawe se oya pe. Narakubuza ariko shano no se fresher ufite. Data we sirekeye bya. Icyo uriho kiraho tu. Ushaka kuvuga ufite umugabo ugufashe neza. Karabirenze. No kubera nyine Imana ihindura umuntu amateka. Ahantu hose narindi. Urumva? Umva narashandikije nose ari ukuntu nabaye ntago nkiryama kubera kukubura. Burya kuva cyagenda naragiye numva baho nabi natekereza ukuntu wanshimishaga ntago wabyumva wowe. Nagushakishaga narakubuze ndimo ntekereza cya kimotari. Uvuze umuki? Umuti ni umataje. Nuko nari mfite stress ntago yari bunyire. Ariko ndarota cyangwa ntago ari umuganga uri gutuka. Nuwundi motari. Se buriya ni ariko nakabicetse sha. Ni usigara gukodesheje hano ni mu bana. Si ubwo nakaye gaciro makuryo uri kumukira umugabo. Uriya n'umugabo wanjye. Iyo ushatse kumutuka njyewe kubita. Uriya ni usigara yaragutwaye se. Ariko nawe ufite umugore wawe. Shanda kwinye mva nkubwire. Nukuri mva nkubwire nyine. Se we ko wabibonye koko. Niba ngende uza amafaranga ubiyo byaranwe kugira ngo umenye nahantu hano ubu. Ibyanjye nge naye byararangiye. Shambabarira nukuri. Nukuri byararangiye. No minsi z'umugore waherutse kuza hano. Rwose mubwiza ukuri arahazi. Nta hantu tugihura. Arahazi. Nagiye kurambona umuntu aramuzaye. Ariko ni mirinzi. Ntabwo haze nuko yarahise yigenda ariko se. Ubu ni ukuvuga ngo ntabwo bigikunze. Hari byinshi nagiye kubura kubera wowe. Nyamaze ari ibintu nshaka kuza. Nese inumva urabizi ko umutungo ndawufite. Ibyo ndabizi. Sibyo. Uriya mugabo umumotari. Tekereza umumotari ariko utekereze nanjye n'amafaranga afite ukuntu angana. Utekereze n'umwanya mbabarira. Nyine banza wowe. Ufite umutungo ndabyumva, sibyo? Ufite buri kimwe. Ngiye nta kintu byamarira. Kuko njye nkeneye umugabo tuzabana ubuzima bwanjye bwose. Nese uriya wabwirwa n'iki kaba atagushuka. Wasanga wafite umugore w'inkuba urenze n'uwanjye. Ariko tugiye gusezerana. Ntacyo bitwaye. Cyakubeshya ariko nanjye ntacyo bizabaza. Sibyo? Nyemerera ariko rwose. Nyine reka nkubwire. Ntacyo ubu ngubu uraho yagukodeshereje. Nanjye urumva ko yajyaga azi iwanjye cya gihe. Ubwo nyine nanjye nyakira nkuko nawe mwakiraga basari ko nyemera. Sibyo? Burya se buno byararangiye. Cyangana ariko mwana. Umva byararangiye. Uri mwiza we. Oya. Shaka kwihanganya koko. Ndakwinginze shamba. Nukuri mbabarira shamba. Oya sanga umugore wawe. Nanjye mfite umugabo wanjye ndi. Bwira. Charabasa ariko se nkawe koko. Wagiye. Bose mbabarira niwongere. Kuvuga ibintu nk'ibyo ya. None se uriya ko mwakiraga. Ese uri harugwa ndusha amafaranga? Yego ndabyemera nagakurusha ubutunzi akumenya yuko nidukomezanya ntabwo nzafite umugabo wisezerana kandi nkeneye umugabo ariko ushaka kumbwira ko abantu bose basezeranya batajya baca abagabo inyuma se oya ibyo ngibyo gucana wabwirwa n'ikize kure wasanga nawe afite n'undi mugore ahubwo wakabari n'inkuba kurenza uwanjye ariko njye oya ahubwo inama nakugira genda wite ku mugore wawe ntabwo se uburyo uvuze uri seriye cyane ndakomeje rwose ndamwinginga ko wakwihanganye koko ariko uguze igihe byantwaye no kunkoraho byibuze
koko uranyanze tu hase kikibazo umumotari nanjye n'amafaranga mfite buriya bayabitekereje ati ntashobora kutwakira twese nibura wenda ariko se ndimo nditotomba nicaye no mu nzu y'abandi umugore yansize kagenda cya kigabo kitanasanga ngati ugasanga ndanahakomerekeye cyangwa kikanyibyatara ariko ndumva ncitse intege kweri. Ni fresh nasa cyana meruka muteretana gahunda zarangiye gute cyana unyari neza kabisa ni neza rwose kiriya cyana uzagifatisha ute se urakaza neza kwino akomeye kwino size gikobizi biki ihangane rwose umusohoze abo kandi buragiye buragiye koko umva rero shambwira uriya mugore unyene yo kuriya ndagira ngo muhane tugiye kumushimuta nkamujyana ahantu nkamaze nkamukosora narangiza ariko mfite umuntu ugomba kumuha amafaranga jewe cyane nuko ndamushimuta harimo agatubutse se karimo niba harimo kabisa tugenda ibyo ni byoroshye rwose niba kora turabyukaga Bite? Dawa. Neza pesa. Sawa. Rero neza. yari yose ndayarya amafaranga n'ubwangu nyera kandi cyabo ntakite kiteza abantu barayarya amafaranga ndakurya harya nakoriye umva rero shambwira akazi kawe kararangiye ngiye kuguhemba yawe nkubura uyame yose yuzuye 500 kumvikanya akazi nakoze karakume wakabonye uyame yose yuzuye habari icyo ikiburaho niko bimeze ariko nkaramuka nongeye kukubona gakeya ndahita nkurya okay nta kibazo nanjye utamaye kuko nyine byazanye mu waza byegera amakashi yuzuye nta kibazo yuzuye urashaka yuzuye ndashaka tugende amafaranga kari ibintu ngera nabyo tugenda yagwa kabisa ariko uko mbona ababaye bimeze Ejo umuntu aba yaramutse ko ninjira muri iyi nzu nkumva icyuya cya Kagwigwi kihanuka. Kagwigwi yageze muri uru rugo. nta mugabo nawe uramwanga Ndamwanga n'ibyo byose nge nanamenye ko yageza byihorere. Ngewe Kagwigwi ntago mushaka muri uru rugo, ntago yageze ahagera. mba ndi kumva rwose urimo kumatiriza reka mubwisikure ngenda ndimo kwikubura ara mu mbuga ubona gatinje kuganira nawe aho ngahita ariko nizeye ko atari bya bindi byawe kuko njye nawe n'ahantu hamwe tugihuriye atenda gushaka muha karibu ngo numve icyo nshakira ntabwo kumusubiza inyuma ati narakubuze ntugatuma bimare
ati nyine bashaka nyine kuntereta ngiye namwangiye abasheri ko ntagushira amakenga kuko Kagwigwi ko mwatandukanye nakwimuye nkakuzana ahangaha kuki wongeye kwemera Kagwigwi ugiye kugera muri uru rugo none se iyo mbaza impamvu yaje hano kareka kumbwira ngo ntabwo nshyira amakenga ntabwo unyizera ntabwo ndi kugushira amakenga nteze ubwo Kagwigwi hano yahabwiwe n'iki ntabwo unyizera niba kutanyizera ubu ntabwo ibintu nakubwiye byose nta na kimwe ugize wumvamo umukore ariko byihorere nta kimwe utanyizera nta kimwe ndakwizera sheri ndakwizera kuva aho nkugereje aha ndakwizera byagembwe ariko sinakwizeraga ariko noneho buriya Kagwigwi ariko iyo mpamusanga yari kuba njye nawe Kagwigwi mwihorere buriya ntazi ko papa yategaga imvubu nzamutega umushibuka kandi nimutega uzaba ureba ibyanjye na Kagwigwi imitungo ye yose azahita yima oya nawe wakoreye iyawe se we mureke kizima se si uko unyizera ariko simushaka mu rugo rwanjye Kagwigwi namwirukanye ntabwo azongera kugaruka kabisa sheri jya kunzanira amazi yo kunywa mvire hano utazanze ega mba naje nanjye ngukeneye oya pe mbabaramo amahoro reba ubushize naraje uranyirukankana ngenda ura ko ntaye muri salo njyenyine uruzi ko biragenda bibi umugabo wanjye tubonye yakeka ibintu byinshi base mfata hano gusa wenda oya ariko ubundi hari uheruka kumva nuko ngana umva uri wenda oya sindimo ngenda nyine mfata gutyo umperekeze nakubwije ukuri kwanjye kandi nakubwiye nkomeje oya ahubwo hatagira n'umuntu mbona umfashe ariko wowe umugabo ko yagiye kumutara ngiye yagiye kumutara nta kibazo gihari gihe aha iryavuzwe riratashye Kagwi urugo rwanjye rushakamo iki uhamagara umugabo usura ndabukizwa n'icyo imbwa yarose nayo ibyuka ihiga Kagwi urugo rwanjye rushakamo iki ariko se igihe cyako wa mugabo wewe n'ubundi harya ngo imbwa yashyutswe bigenda bite iyi mbwa yashyutswe irapfa ariko njye ntabwo ndimba Kagwi ndimbwa se urugo rwanjye oya Kagwi urugo rwanjye rushakamo iki Kagwi urugo rwanjye rushakamo iki Kagwi urugo rwanjye rushakamo iki urugo rwanjye rushakamo iki ariko ndagasuzwa iyi minsi bakamejeje uriya mugore bamujyanaga irarigwa ry'impunzi ngehera y'amanyanga byamushyize hehera jamayi sikari muri yashaka jamayi si ibibazo yewe amatsiko bamuziritse sha abantu iminsi ntabwo umeze neza jamayi ni wowe jamayi wowe niko jamayi ni wa mugabo wawe ukoze ni umugabo witeye umva humura n'inyuma bakuziritse mbese shambege bigabo ihangare n'ukuri abantu uko babaye babuye igihe babaye inyamaswa datoye siko uhagaze umeze neza se basi se ni wowe ni jye humura humura ngenje kugukiza sibyo humura kandi ako se mbwira byagenze gute ntabwo mbizi reka nkujyane iwanjye rero basi ibindi turabimenyanye sibyo nta kibazo umva rero Kete karaba Kanyarutoki mfite ikibazo kimeze giteze urabizi tubana ibyo twavuganye kuri Kagwigwi aho Kagwigwi yinjiriye muri uru rugo nta mahoro nigeze ngira Kagwigwi yabaye Kagwigwi nuko rero urabizi ubwa mbere naraje nsanga icyuya cye kiri kunuka mu nzu ubwa kabiri ndaza nsanga muri mu gikari urabizi ko icyo gihe twarwanye rero aho kugira ngo njye Kanyarutoki nzamena amaraso
ibyiza ni uko waca ukwawe nanjye ngaca ukwanjye tukazahurira mu ijuru ngo iki rwose. ibi ni byo ashaka kumbwira byo gutandukana njye nawe none se mbigire nte? Kagwigwi ko abaye ikibazo muri uru rugo ko nawe utamwiyamye nawe ntugakabye ibintu none ugira ngo mbigire. Kagwigwi nta hantu duhuriye nese ubu nzire ko Kagwigwi aza kumureba ukuri nakwihereye ntabwo wagufashe nk'ukuri uzi ko wanambeseka ngo urankunda kandi utankunda Keti ngenda gukunda ntabwo nkunda ariko noneho aho kugira ngo mene amaraso rwose twahitamo icyo ngicyo umwe agacukwe n'undi agacukwe. asa amaraso yahe ubu se turi kumwe Kagwigwi hari ubwo mfite ubu ndi kumwe nandi aka kanya Kagwigwi se namusanze wanjye tukarwana wasanze turyamanye se wasanze turi gukora iki none se kutamwiyamye ndetse nkora iki njyewe icyo nabonaga wagombaga kumwiyama yagera mu rugo ukamwiyama ukamwamaganira kure wese ko yamwiyamye ngo akuvire ku mugore yarakumviye ubwo rero reka nkubwire okay sawa ubwo ntago nkunda sawa nta kibazo ubwo niba unyirukanye reka njye mfata ibyanjye nigendera ariko do mu byumweru 2 Kanyarutoki uzicuza ntabwo nzicuza mujye mumbwira koko ubu uyu mugore yaraye kubona koko umuntu aragenda mu gitondo bukarinda bwira bikarinda bigera mu kindi gitondo atari yaza na telefone reba nahereye umugore wese nyihamagara ntamubuze kano ngiye nshishemo numvira uyu mugore telefone ye ko numva ntayiriho bari hehe si koko ubu ndamenya mushakira mwa abantu umuntu agenda mu gitondo akarara iyo ngiyo akaba ageze mu kindi gitondo atari yaza ibi rero ntabwo nabyihanganira niyo mpamvu nkwiye gushaka ahantu nshyira Keti nkamutunga bikarangira kuko uyu warananiye rwose gusa ntibigaragara ubu ngubu niyo namusezeranyije ko ntazongera ariko none rwose ibi bihita bigaragaza ko ntagomba kwihanganira ibi rwose ibi bigenda nahereye muhamagara intoki zimaze gushya kubera gukanda telefone niba mpamagara umuntu ni kompoze oya ntabwo ibintu nabyihanganira rwose ngiye gushaka ahantu nshyira Keti nta bindi uri hano uri nakubuze ndahabaye sha nishimiye ko nongeye guhura nawe sha nanjye ndabyishimiye ariko bakubwira uburyo mba numva afitemo ubwoba andabutsa munye nto wa mugabo none yanyica cya kigabo nyine kigira amahane ariko witanyibutsa cyagiye namaze iminsi ndwaye ibitugu ku buryo umuntu twaboraga avuga ntibana ikintu cyamfatiye hano bya bindi byo kubeshyabeshya ngo ndarwaye gusa nibaze uriya mugabo yarankubise ingome z'ibitugu ariko ngiye mbona bizarangira njye nzagupfira hari ndabona nzagupfira rwose ndagukunda buriya wampamagaye ngira ngo noneho ugiye kunteza umugabo wanyica uzi ko hari gato ngatira kasike nkaza nyitwaje shana guhamagaye ngukeneye ubu none yananyirukanye sindagushira amakenga ndaza gushaka umumotari tuziranye ntize kasike ngenza nyambaye nibura wenda akubita ibyo bitugu bari byahanura umutwe usigare mbese ko ifite anyizera reka umugabo cyagibonye yarankora yarandabyivu none se niwe wenyine yabwiye nabi kurangiye yaje hose ibitugu yarabiteye maze iminsi mbirwara rero genda ndagukunda ku buryo numva nzanagupfira rwose umva rero hano ikibazo kiri umugore wawe namusezeranyije yuko nta namwe nzongera guhurira nawe wari musezeranije cyane rwose namubwije ukuri akubwira njye ariko nta kibazo ntisi kizima tuzirinde kubimwereka munize kibisi hafi ye nyine ko yatubona kimwe nuko twaba tubikubikorera hafi ariko kuba tutura ahandi nta kibazo nisubire kamubaze kubona ari we wari utumye mbayeho nindese uriya mugabo akaba yanyirukanye nise uriya mugabo arita Kagwigwi njye Kagwigwi koko wamburanye iki koko Kagwigwi ubu uramfashe iki
oya ari njyewe nturi umumotari kweri n'amafaranga njye mfite akaguruka turebe haguruka maguruke ushaka kureba iki ubwira kana ariko ushaka kubwira haguruka maguruke ndagabo kweri ndashaka gutunga mu maguruke hindukira gutyo turebera habaye ikize reka nkubwire niba umva umugore nashaka zanyice rwose je icyo nzi cyo umva aho rwose nta akora n'ugakabye nakanje nanga amashyengo ugira ntago ari amashyengo rega buriya uwambaye ikirezi ntamenya ko kera ntago nkubeshye warebye nicarire umva se uri kungaragura nta kintu kizimuri ugiye kwicara isi mwifuza icara mubwira akantu ushaka icara mubwira akantu ushaka none ndashaka umukabuzi aho Kagwigwi akabiza ariko ko dukorana koko cyane nashiri nakundi Okay. Bitese yari hano nari namwizirikiye yari hano umva rero shaka nkubwire ngiye amafaranga yanjye arahari sikatana tamana muzizi arahari uri kunyinisha n'amafaranga yanjye je namwizirikiye njye rero reka nkubwire amafaranga yanjye oya arahari ariko amafaranga njye wambwiye yuko ugiye kunyereka umuzigo uri heza uyi cyaza arahari ariko heza ari munyereke heza arahari arimo hariya ko nawe ndi kureba arahari ariko oya mwana reka nkubwire amafaranga yanjye reka nkubwire amafaranga yanjye njye ntabwo nabyemera ndashaka amafaranga yanjye